Yesu ashimwe nanone. Praise Jesus. Ndashimira Imana ko mbonye umwanya mwiza wo kubusangiza ubuhamya bw'irimo y'Imana. So I thank God that I'm given this good time to share the works of God. Reka dusome Abaroma 5:5, Baroma 5:5. So I will read in Romans chapter 5 verse 5. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Yeah, Bible says that now hope does not disappoint because the love of God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit who was given to us. Ndashimira Imana rero ko kubw'urukundo rw'Imana yaduhaye. I thank God for his love he has given us. Urwo rukundo rwasabye imitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. And this love fills our heart due to the Holy Spirit also we received. Nagiriwe ubuntu rero muri ibyumweru bibiri bitambutse. In these 2 weeks I received the grace. Ku cyumweru cyashize nari i Nyamata mu rugero rw'ivugabutumwa. The last week I was in Nyamata for witness trip. Ndetse n'ejo hashize nari mu rugendo rw'ivugabutumwa i Rwamagana. And yesterday I was in witness trip in Rwamagana area. Mu by'ukuri ntabwo ari umutima w'umuntu ahubwo biva ku rukundo twahawe n'Imana. Truly this is not the outcome of one's heart, but it is from the love of God we received. Rero hari ukuntu mbere nabajyaga nibeshya ko ngira urukundo mu mutima wanjye. So before I used to think that myself I have love. Ariko byaterwaga nuko ntari nzi ukuri ku jambo ry'Imana. But it was due to ignorance of knowing the truth from God. Mu by'ukuri naje kumenya nyuma maze gukanguka nkanguwe n'ijambo ry'Imana. So but after being awakened by the word of God, nibwo namenye ko ntafite urukundo nkunda Imana. That's when personally I realized that I have no love towards God. Ahubwo urukundo nkunda Imana naje kurusobanukirwa. But I came to realize what is the true love. Bituma umutima wanjye ucogozwa cyane ujya hasi. And my heart was able to be humble. Umuntu ntagashobora gukunda Imana ahubwo Imana niyo yankunze ntaranabimenya. So a person can't love God enough, but God loved us, then we came to know it. Ushobora ko nawe undusha urukundo ariko njyewe naje kumenya neza ko ntashobora kuba ari njye wakunda Imana ahubwo niyo yankunze. Maybe you are greater than I to give or to have love, but you have to remember that God loved us instead. Sinzi urukundo wowe rero ufite ko rungana ushobora kurenza urwanjye, ariko njyewe namenye ko urukundo rwanjye ntabwo rwakunda Imana na gato. So maybe you are better than I in terms of love, but I realize that our love is limited compared to the love God loved us. Impamvu mbivuga nuko naje kumenya umutima wanjye nyakuri. So I say this because I realized my true heart. Umutima wanjye nyakuri rero uri hano mu gitabo cy'Abaroma mu gice cya mbere umurongo wa 28 kugera 31. So the true heart of mine is in Romans, this chapter 5, 28 and 31. Uyu mutima maze kumenya nibwo namenye ko nta rukundo ngira nakunda Imana. So and after this I realized that I have no love towards God. Kandi ubwo banze kumenya Imana nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bagire imitima yabaye akahebwe, bakora ibidakwiriye, buzuye gukiranirwa kose n'ububi no kurarikira n'igomwa, buzuye iby'ishyari n'ubwicanyi n'intonganya n'ubugambanyi no gukina ku mubyimba no gusebaniriza mu byongorerano, n'abatukana, n'abanga Imana, n'abanyagasuzuguro, n'abirarira, n'abahimba ibibi, n'abatumvira ababyeyi, n'indakurwa ku izima, n'abava mu masezerano, n'abadakunda ababo, n'intababarira.
uko niko umutima wanjye natahuye biciye mu ijambo ry'Imana. That's the image of my heart I discovered through the word of God. Maze kumenya uyu mutima rero nibwo namenye yuko nibeshyaga cyane ko nkunda Imana. So, and after knowing this, that's when I realized that it was a deceit to think that I love God. Ahubwo Imana niyo yankunze yirengagije ibi byose biri mu mutima wanjye. But God loved me, and He Himself, despite this which was in my heart. Ibi bintu nubwo nabitahuye narabyumvaga umutima wanjye ko birimo, ariko simbashe kumenya uburyo byakemuka. So of course I felt these that are in my heart, but I didn't know the way I can overcome this. Nageragezaga no kubwiriza ariko umutima wanjye ibyo bintu birimo. So, and I even tried to preach others, but filled with this evilness. Mu by'ukuri nari mfite amayeri menshi yo kurwanya kubihisha. So I was a trick in terms of covering this evil heart. Kugira ngo abo mbwiriza abo nigisha batabasha kumenya ishusho yanjye. So in order to cheat those whom I used to preach to not know me exactly. Bakajya bagira ngo umutima wanjye ndakeye ndababwira ibintu byiza biva ku Uwiteka, ariko mu mutima wanjye byari bikomeye. So, and people used to think I'm speaking to them from the heavenly message, but actually I was struggling in my heart. Sinjya ntinya kuvuga ko nari inzobere rwose mu guhisha ibyanjye. So actually I can say that I was an expert in terms of pretending. Nari nzi kubundikira ikintu cyitwa icyaha cyane kugira ngo kitagaragara undi muntu. So I knew how to hide the sin of mine to not disturb anybody. Naje kumva inkuru ya Joriji. I heard a story of a man called Joriji. Umubyeyi yari afite umwana we amusiga ku rugo ngo asigare areba urugo. So a parent left the son to keep the house. Hanyuma amaze kugenda nyina umuhungu we ashaka uburyo yanywa ka vino kari mu cyumba. So, and after the mom left the house, the young boy tried to steal the wine which was in the room. Kubw'amahirwe make iramucikira ameneka. Unfortunately, the wine fall down. Yaraza amayeri menshi cyane nkayo nari mfite. But the young boy was tricky like I was in the religion. Arebye ku ruhande yabonye ifu biri mu kibo. So he saw the flour aside. Arayifata imena hejuru ya vino kugira ngo ahishe mama we. And he poured the flour on the wine to cheat the mother. Amaze kuyimenaho akebutse abona inkoko irimo kumureba. So, and later he saw a chicken there looking unto him. Uyu nawe yari inzobere. So he was actually good at cheating. Ahita yisingira arayica kugira ngo itaza kumurega. So he took the chicken and killed it to not spread the rumor. Iyo nkoko yari mu magi. Joriji ati aya magi ndagirane. So but the chicken was on the eggs, and then he thought, what am I going to do with the eggs then? Yari afite ibisubizo hafi aho ngaho ahita abundikira amagi. So he himself covered the eggs. Ariko mwakwibaza. You can understand. Mama we ahengutse agasanga Joriji mu magi, ubwo ko ni inkoko cyangwa ni Joriji. So you can understand when the mother comes and sees that this young boy is the one covering the eggs. Rero nagerageza guhisha umutima wanjye. The same way I tried to cover my heart. Ndetse rwose nkumva mbikomeho cyane. And I was strongly doing this. Ariko Imana yo yandeba. But when God saw me, ikabona mbundikiriye icyaha. So he could see that I'm actually covering the sin. Nubwo nagihisha abantu. Even if I can cheat people. Ariko Imana ibasha kukibona. But God himself sees the sin. Rero mu by'ukuri icyo ntari nzi ni kimwe. So what I didn't know was this. Ntabwo nari nzi ko ububi bwanjye bwose Imana yabashije kubunkiza. I didn't know that my evilness was already covered by God himself. Ntabwo nari nzi ko Imana yankirije ntaranavuka. And I didn't know that God saved me before my birth. Ahubwo icyo narishigaje no kubimenya. What I was to do, it was to realize, and narangiza nkabyakira nkabyemera. And I believe in it. Rero
uko nagerageza guhisha kose ntabwo Imana yigize ibyishimira, yashaka kugira ngo nzi uko ndi. So actually the way I used to cover my sorrow was not pleasing God. He wanted me to stand as I was. Hanyuma inyereka urukundo rwayo ko rurenze ibyo ngewe ndi Then guhisha. he himself shows me his love that is beyond of my problems. Kuko ibyo nagerageza guhisha byose, Because whatever I tried to cover, Imana yo yararangije kubikiza ntarabimenya. previously God solved them without me knowing. Rero hano mu Baroma 5:5 ngo bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye imitima yacu ku bwa Mwuka Wera twahawe. So here Romans 5:5 says that God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit who was given to us. Imana yaduhaye imbabazi, God has given us the forgiveness, icyo dusabwa no kuzakira, and what we are asked is to receive. aho kugira ngo nzakire ngewe nkagerageza guhisha ibyanjye. And instead of receiving his forgiveness, I used to cover my problems. Niyo mpamvu byahoragaho nkahora ndiryarya imbere y'Imana. And that's why I used to struggle before God. Ariko maze kumenya ukuri kw'ijambo But ry'Imana, after I realized the truth, nibwo namenye ko hari ibyiringiro Imana ishaka so kunakira. that's when I realized that there is a hope that God wants me to receive. Nibwo namenye ko hari Umwuka Wera twahawe. And that's when I realized that there is the Holy Spirit given unto us. Ibyo maze kumenya numugize agahinda kenshi cyane mu mutima wanjye. But after knowing this, I also felt the sorrow. Nagerageje inzira nyinshi nkasaba imbabazi. So I tried many ways asking for forgiveness. Mu yandi magambo, Yesu Kristo aravuga ati muze aho ndi mbaruhure. So in other words, Jesus says, Nawe come to udafite me, I give ifeza you rest. ngwino. And him who has no money, who has no silver, come. Wari uzi ko ibyo bintu mu mutima wanjye nari mbizi, So I knew that story in my heart, ko naruhuwe, that I was given the rest. ariko Satani ampisha ikintu gikomeye. But the Satan cheated me. Ampisha ikintu gikomeye cyo kwirwa ngenda indobo y'amaraso ya Yesu. So he cheated me to move wherever with the blood of Jesus. Naba mbyutse naraye nta kintu ndimo gukora, n'ubundi bugacya n'ubundi ndiho nihana mvuge ni Imana mbabarira, suka amaraso ya Yesu. So I used to always say, may you God forgive me and pour the blood of Jesus on me. Naba ndi mu kazi mu izina rya Yesu, Mana mbabarire kuri iki ngiki, urabona ndarebye nabi ndacumuye, ubwo nkahita mfata ya ndobo nkasukaho. Whenever I'm at work, I could always say, God, may you forgive even this kind of a sin. Ukibaza niba yaranduhuye yasigiye iyo ndobo kugira ngo nsige ngumya kurwana nayo. So and I was wondering, if Jesus gave me the rest, why am I still doing this? Yesu yakuruhuye abakuruhuye by'ukuri. If Jesus saves you, he truly saves you. Kandi amaraso ye naye igiciro iteka ryose. And his blood is precious eternally. Ntabwo agusigira ngo wirirwe ujyana indobo. So he doesn't remain any problem for you to solve by your sorrow. Uwo ntabwo ari Yesu warakuruhuye. That is not the true Jesus. Uwo warundi Yesu wihimbiye. It can be an imaginated Jesus. Rero muri ibyo byiringiro bidakoze isoni, And through this hope, nicyo cyatumye mu cyumweru gishize cy'Nyamata, made me to go to Nyamata. nicyo cyatumye ejo ingirwa magana. And this hope brought me to Rwamagana. Kugira ngo urukundo twahawe n'Imana rugere no ku bandi. The love we received from God can be shared to others. Nabo bakira imbabazi z'ibyaha byabo. They also receive the forgiveness of their sins. Twese hamwe duhinduke bene data. And we all become brethren. Rero kubw'umwanya muto murakoze. Because of the shortage of time, I Imana could ibahe speak up umugisha. to here. May God bless you. Murakoze.